Kanza n'udutebe wiba kose, wowe urashyatama hasi. Oh. Akira, reba ukuntu washyikaho. Ariko se ako reka sigaho, wanyoye se? Hmm? Wanyoye akagwa? Garuka hano mvugane nawe. Ni ukubera iki nkubwira ukansuzugura? Ariko se ubundi atari amafaranga n'umwana wanjye, ubundi nabiki? Wagenda ugashakamo ikintu ukora kure, ukaguramo akabanza, ukagura akabanza karimo inzu, ukayibanamo n'umwana wawe ahantu kure, n'ubundi ntazagukurikirana, ntaza akakubura. Njye kwa Beatrice mbanze mubaze amakuru. Arahari se ubu badi? Muraho kwa Beatrice? Niko Beatiri? Amakuru mwa? Yambaye. Ay data. Yewe, ni neza. Hey. Iminsi zari zibaye myinshi mwa. Amaye nka ni wowe. Aho, oh. Ndi gutegura ibiryo by'inkoko zanjye. Yego. Oh, urabo. Komera cyane. Yoyo, yeza kuzwe. Iminsi yari ibaye myinshi pe. Zari zibaye nyinshi ariko ndabona ukomeye da. Ndakomeye. Ndabona umeze neza rwose. Nanjye narindi kugenda ndavuga ati ntabwo nata ku rugo rw'umuturanyi. Kanza n'udutebe. Ariko se none izi nkoko nazo zirabihirika. Ubwataraye hasi. Ubwataraye hasi. Ntacyo tuzane. Reka nzeze, ariko nawe. Ibyo rwose njyewe numva waranyumije pe. Kanza n'udutebe wiba kose, wowe urashyatama hasi. Oh. Akira, reba ukuntu washyikaho. Ariko se ako reka sigaho, wanyoye se? Hmm? Wanyoye akagwa? Kagwa se? Oroshya. Sugira ndagaheruka mwa. Niko Beati? Ni ubuhoro se? Urimo urajya he? Uri kujya he, Keni? Ibyo nakubwiye byose wabitesheje agaciro, ko mbona uri kwigendera. Garuka hano mvugane nawe. Ni ukubera iki nkubwira ukansuzugura? Habaho umwana usuzugura umubyeyi we? Wigeze ubona urutugu rukura rugasumba ijosi? Ugomba kurongora Kevine ku kabi n'akeza. Ntabwo nabikubwiye nkina nawe, nta nubwo nabikubwiye nseka nawe. Yego, ku kabi n'akeza ugomba kurongora Kevine, niwe mukazana nkeneye mu rugo rwanjye. Ariko se mama we, Kevine, Kevine, Kevine yabaye Kevine, njyewe urandongoza Kevine ku ngufu? Hmm? Umva nkubwire, ugomba kurongora Kevine nta kabuza, nta gisibya, nta kizabihagarika, nta n'ikizabibuza. Wanyumvise neza? Nimba se nashaka kurongora? Ariko abahungu bari aha, ni ukuri kwimana. Komera cyane, ntushaka kurongora? Cyane. Kubera iki? Njye kuva chéri wanjye yapfa nakubwiye ko nta mukobwa nshaka kubana nawe. Sinzi impamvu uri kumpatira Kevine. Njye ntabwo nshaka kurongora. Ahubwo inama nari ngiye kukugira, nubwo ndi kukubwira ukanga kubyumva, reka nkugire inama. Ariya mafaranga akiza uzamuryoshya ryoshya, abona yuko muri kumwe. Wumva, nabona yuko muri kumwe ntabwo azahisha aho utareba, azakubwira n'igihe azajya gushaka ibyo bibanza. Akimara kugenda, wumva, akiyazana akakira hariya, akimara kugenda uzafate amafaranga uceho n'umwana wawe, ureke ubugoryi, uvane ubugoryi aho ngaho. None si ubwo? Sha, wiguma muri none se ubwo, none se ubwo si iki? Bitekerezeho kabiri, reba ukuntu muhora mushwana buri munsi. Turashwana. Urumva? Pe, nibyo. Ashobora kubigura ukabyemera, ukumva yuko mubaye abakire mukize, urumva, ariko akabigura biri mu mazina ye wenyine, wibwiye ngo muri kumwe. Bitekerezeho kabiri, ibyo bintu uri kubyumva neza? N'ubundi ari amafaranga ni ay'abapfu, urumva? N'aba azayaha ntacyo azabamarira. N'ibyo bibanza muzaguramo, muzi neza ko bizajya mu mazina yanyu mwembi, bishobora kuzabahombera, ugasanga nk'ahantu abiguze n'ubundi hari ibikorwa bya leta bacishijemo umuhanda, n'ubundi ugasanga muhaye, kandi urabizi leta icishije mu muhanda mu murima wawe nta kintu bakumarira. Umutima uri kumbwira ngo numve inama uri kungira, undi nkareba shamana umugabo wanjye pe, arankubita ariko ndamukunda pe. Komeza ukunde, nakubwira iki? Ntuzongere kuza kungisha inama. Ibyo nkubwiye niba unaniwe kubyumva, ejo uzaba uri kumbwira ngo iyo mbimenya nkakurikiza ya nama wambwiye. Sinkwanga, sinshaka no Ntabwo unyaga kugusenyera pe. Ariko Miliyoni 50. Ubu se imyaka mumaranye wamukuyeho iki? Ntacyo, ariko turakundana, nubwo nkubiterega turakundana. Ntabwo urenzeho ukaza kumuza amafaranga ngo isabune, ngo yamaye amafaranga makeya, ubundi ngo yakoze ntiyaguha amafaranga, mwaburaye kandi yakoze. Bitekerezaho kabiri. Iyo agiye mu kazi agakira 10,000, urumva, warangiza ukabura, rubizi neza ko ayafite, yakwimye iposho. Ariko si ubundi atari amafaranga n'umwana wanjye, ubundi nabiki? Wagenda ugashakamo ikintu ukora kure, ukaguramo akabanza, ukagura akabanza karimo inzu, ukayibanamo n'umwana wawe ahantu kure, n'ubundi ntazagukurikirana, ntaza akakubura. Umva, ndayajyana saa kindi biba byari ikindi. Kare kose se wigira gutya, Imana ijya Nta kundi ufunguka bigomba amaso. kugenda, ni ukumenya ubwenge. Ntabwo ari ukugushuka. Niyo mpamvu erega mba naje kubikubwira. Ntabwo ari ngo ungire ukugushuka. inama. Kuko niba umuntu umubana buri munsi agukubita, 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 agucyurira, akazakwica, akazakwica, saa arabikubura buri munsi, ntabwo amafaranga rero yaguhuma amaso. Yego Karo. Ni ngewe rwose. Oya, urakoze kuza kunsura. Buriya rwose umwanzi arakabura umusura, ntabwo aba ari byiza kubura ugusura. Beatire, ariko se uribuka bya bindi twaganiraga mwa? Bya bindi twaganiriye byinshi se, unihanganisha, umbaza n'iby'amashaza nari narahinze harya mu mpinga, nkakubwira ko inyoni zayamaze. Oh. Hmm? Hariya buriya ari amashaza nyine, ariko ibyo reka tubireke. Byaramusubize ko urabona. Reka unanavuge cyane, maze kugera mu zabukuru no ku Hey, atari. Urumva, reka mwereke nuri bubyumve neza. None nari nakubwiye ko nyine nagukunze. Uraza uzaguma gutya uri wenyine. Bya bintu byawe koko. Ntunyumve nabi rwose, bitekerezeho, bitekerezeho rwose nawe. Njyewe nari narakubwiye ko uzagaruka muri uru rugo rwanjye ari uko wafashe gahunda nzima. Njyewe ibyo byo kumbwira abagabo ntabwo mbikeneye. Ubu si igihe napfakariye, imyaka nyagateke ishize, yaba ari aho umugabo mba narashatse koko? Ubu uri kumva mukeneye ari uko mpfushije abana bangana kuriya? Tangiye kunganiriza nabi, ariko si ibyo nari mvuze. Ese wari uvuze ngo iki? Mbese iyo umuntu abwiye undi ko amukunda aba ari kuganisha? Reba nawe igihe umaze. Ariko nawe ntiwanatekereza kwa kundi nyine bya bihe byiza nyine biba erega mfite amafaranga ngewe, buriya ngewe Karori hari iwanjye ibintu byose birahari, nta kintu wazigera ubura. Wambwira ukuntu bimeze, hanyuma tukabiganiraho neza. Maze bikagenda ute nyine? Uri kumbwira ngo ndi kukubwira ibitari byo, maze bikagenda ute, bikarangira? Hanyuma nyine. Wiba ikigoryi rero. Umva, ngira inama, ndabikurikirana, n'ubundi n'ay'abapfu. N'ay'abapfu nyine, n'abazafata ntacyo azabamarira. Umva, ndajyana ahubwo. Ntayo yavunikiye. Nsize rero, nayo nsize ambwiye ngo agiye gushaka umukomisiyoneri, ataza mu rugo agasanga ntahari. Gira ugenda ugasanga Ajye kumureba, akagira ngo hari ahandi hantu nagiye. Urumva? Ajye kumureba, azi ko turi inshuti, urazi ko nahise nza kubikubwira. Genda Ajye gusange mu rugo, asange atagira ndi ngo mu waje rugo. kubimbwira, ugasanga munasereye n'ubundi bikarangira utanayabonye kandi Oya, wabishaka. ntacyo, kanjye kumwitaho neza, ahubwo ejo nazo nzambwira tujye kwiguraho n'inyama. Ihute. Nari nkumbuye n'inyama. Gira Sha. vuba ugende, wasanga arimo kugaruka. Ihute, sinaguherekeza. Umva, ntacyo, reka nitware. Ijyane. Sawa. Ijyane, yewe uzaba umbwira. Sawa.